Neza. Sha, burya banza mbere hari ahandi najyaga ndeba ntarajya mbubona. Ubu nibwo mbonye ko uri mwiza bihebuje. Ndahira. Uvugishije ukuri? Cyane. Ntabwo nakubeshya. Ndahira. Nk'ubu rwose ndimo ndakwitegereza nkumva, Nahita nshinga urugo neza neza neza. Ndahira. Mbere najyaga nkubona, nimba ari uko nyine wenda wabaga uri mu mafumbire n'iki, ntabwo najyaga nkwitegereza neza, ariko waboneye akazi, sha, usigaye usa neza. Niko ubibona? Se nakubeshya? Hasha, ahubwo muri iyi minsi nuko mwabaye. Ntabwo ndi kukubeshya. Ngewe rero n'ikimenyimenyi, iyo mbeshye ndwara ibicurane. None ubwo wabirwaye? Oya nyine, niyo mpamvu ndi kukubwira, ntabwo ndi kukubeshya, kuko nza kuba ndi kukubeshya ubu bari kumva ndimo ndapfunaguza. Ni kujya ufiniza nk'intama. Cyane. Irahira. Hafi aho, ariko ndakomeje, utagira ngo ni ibintu bya joke. Sérieux? Ndakomeje kabisa nyine, ndagukunda. Maze iminsi mwitegereza nyine, unyura ahandi nanjye nkorera utaha. Sha, sinkukureho amaso. Iki ni cyo gihe, aka niko kanya ngo mbikubwire. Uzi ukuntu uri mwiza se? Ntabwo mbizi. Sha, byihorere, uzi ko umuntu yakurya kandi atakumara? Aha, ni byiza. Wagufataho se hari ikibazo? Gake koroheje. Gake koroheje. Apana cyane, nagwa. Cyane wagwa? Ese wagwa wagura, urabona ntakwegereje neza ku buryo uguye wagwamo? None ahita ngwa gutya? Eh, wahita ugwa gutya. Havesi. Eh, ntabwo ndi kukubeshya. Ahubwo nyine buriya nta na nimero yawe nagiraga. Eh, nta nimero yawe nagiraga rwose. Buriya hari ukuntu wazampamagara, tugashaka ahandi heza nyine dusohokera, tukabinonosora. Nakunda gusohokara. Oya, basi wabikorera njyewe. Eh, wabikorera njyewe. Dore nshaje, ndi n'ingaragu, wenda nabona uwo dusaza. Uku ngana uko? Kungana uko nta mugore ngira, ariko Twatinze gushaka se, wabuze iki? Nyine nari nabuze umukobwa unyura umutima wanjye, ibyifuzo byanjye byose. Kugisha ukuri. Ni ukuri kw'Imana. Ese ugiye kubireba kure, turi gusanga ufite undi, wabigenza ute? Eh, ibyo bintu bisubiza aho bikuye. None ubwo nose ntibambwiye ngo ndi mwiza gusa? Nimba bambwiye ngo ndi mwiza, urumva umuntu naba ndi mwiza nyine, nta bandi bantu bandeba. Sha, rero uwo muntu aramutse anahari, umuntu ashaka ukuntu amugurira akantu basi akakumva. Gusa urumva bibaho? Kuko nyine izi mpamvu, sha, ndumva nabaho nagufite kabisa, ntabwo naba nuzuye. Kugisha ukuri. Ni ukuri Mbese kw'Imana. waba uri igice. Igice se ahubwo kivugwa? Nimba nakubwira ngo yaba naba ameze nk'umutima utagira umubiri. Cyangwa mwese nuko muvuga, mwese niko muhora. Oya, ntabwo ngiye ndimo ndakubeshya, ahubwo nyine mpaka nimero utaza kubyibagirwa. Ni harya? Ukaza kugenda gutyo gusa, nzaguhamagare dusangire n'akantu, tubiganire neza. Ni hatari pe, ntabwo mbizi, ariko ntawamenya. Oya, wowe gusa we, nimba nta n'urukundo mfite, twakoresha urwanjye kabisa, urwawe nyine igihe rwazazira twakomereza. Okay, nta kibazo. Ubwo ibintu byose umuntu agenda abitekereza uko bwije uko bukeye, kandi baravuga nyine, wumva umuntu akugezaho icyifuzo, warangiza nawe ukazagira gute, ukazamuha igisubizo. Ubwo si icyifuzo utanze? Eh, ariko byonyine no kuba unyemereye tukavugana bimpaye n'icyizere. Kugisha ukuri. Eh, cyane. Ubu ngiye kugenda nidunda, ahubwo abantu baza kumbaza icyo nabaye. Urarana inkweto. Eh, oya, nanone nakanduza amashuka. Ariko mu muhanda dore ndajyana ndimo ndasimbuka gutya kamucaka. Eh, Usimbuke turebe. Kuba unyemera ko tuvugana byonyine, n'akanimero ukaba ukampaye, amba byihorere, ni ibitangaza gusa. Aha, ndumva ari byiza. Ya, ndabona rero akanimero nkabonye. Nsevinga wundi. Simbizi. Ntabwo ubizi? Uko ubonye. Kakiraho chérie nyine. Kano kanya. Eh, kano kanya. Eh, cyane. Ese hari icyo bitwaye? Uzi ko nabyemeza. Abantu Nkubwiye ko nzagusubiza, ntabwo nkubwiye ko nabyemeye. Ubwo erega iyo umuntu akubwiye ko aza, byibura ugenda ufite n'akizere ko nyine bizacamo. Ntawamenya. Hari ikibazo se nashyizeho? Ariko uko ubonye, ntabwo mbizi. Okay. Sha, ndabona nka nsaje kugasevinga, kanzamuke nyine, ubwo nzaguhamagara dushaka ahantu tujya, dufate n'akantu tubinonosore neza kabisa, wasanga. Ngiye gusaza mubona iruhande rwanjye. Sawa, ntaribi. Sawa rero, reka ngende, ubwo tuzasubira. Sawa, ntaribi, ngaho genda. Sawa, urakoze. Yego, nawe. Gusa ndi kumva ntagukuraho amaso. Yego. Sawa, ariko reka ngende, ubwo nyine tuzasubira. Sawa. Umuhungu ni danger, ko nuko nanjye nahagaze, ariko nanjye namukunze, tugomba kuba inshuti rero uko byagenda kose. Ndabona ari umwana mwiza, kanjye mu kazi. Urize ngo abo musangira igiti ya ubundi chéri ugira n'uwuhe, bavandi? Ariko se reka mbanze nkwereke ifoto ye. Oya, foto, amafoto. Uyu si we? Ariko se uranyereka amafoto, ndi ikintu wereka amafoto? Uri kunyereka amafoto ya Jackie Chan, ngiye ngo ni none urongora ubugabo. Ariko se ubundi kankubaze kimwe, kuva aho wamutangiye kumbona, si ubwa mbere duhe ndi guseka? Sha, cyakora da ni uguseka, ni ukumwenyura nyine. Nuwese umuntu ntasekera mu bibazo nyine, kubera ububazo uba ufite ubugenda wisekesha nyine. Nuwese wasigenda useka mu nzira ukuva ko uri umunyarwanda? Oya, nuko Ni ibibazo. Ni uwo mwana, nibwo twari tukimara guhura, numva ni ibyishimo mbikwiye kimwe. None ahangaha? Mu kanya dore twari turi kumwe ruguru iyi nyine Sha, turi ubyina mbere y'umuziki kavati, uhuye n'umuntu bwa mbere, uri kugenda wisekesha inzira yose, wagira ngo uri intuzi. Hanyumvire, njye numvaga ariwe nshuti ngira, nanjye ngiye no kukurangira akazi, ariko numva utashaka kunyura kana nigenda. Ya, inshuti urayifite, rangira akazi, inshuti urayifite da. Inshuti urayifite. Ariko nizere ninkurangira akazi ko uzantwerera. Ngiye gushaka rwose Kavati, n'ubundi ni ukumpatampata kugira ngo mbone akazi, ariko kubera yuko nyine nkwase n'ubushomeri mfite, kugiye kundangira akazi nyine, inshuti urayifite. Nzagutwerera mu uzampemba. Niyo umushahara wa mbere uzawuntwerera wose. Wose. Noneho azaba ari ukukugurira kugira ngo uzane umugore. Okay, nta kibazo, ubwo uzantwerera ayo ubonye. Nta ribi. Tubyumvikanyeho. Nzagutwerera. Akazi Nzagutwerera. karahari, ngiye kukakurangira, ugenda ugakora, ubwo nyine ibindi nawe uzibwira. Bivuge ngo wabaye umusunga rero, ntabwo ushaka gukora, ugiye uhanagura inkweto, wabonye umuchéri nyine, ntabwo uzongera gukora. Ubwo se we n'uwo muchéri wawe muzarya ikida? Njyewe ndakora nyine, nta kandi nakuboneye aho nakoraga. Ugiye kunkoresha muri make. Ntabwo ngiye kugukoresha, nta kazi nabonye aho nakoraga, waza ukagakora. Umuntu umushuti wanjye, ntabwo nabona akazi ngo nkwihorere. Pfa kukandangira. Nyine reka ngende ubwo. Ese urakandangiye? Susu, ufite nimero yanjye, umpamagare. Si wowe ushonje akazi, umpamagare tudiringe neza, si byo? Shaka vati, reka nkomeze yo najyaga, n'ubundi wayobye ntayoborwa. N'ubundi nari mbonye umuntu nako unyobora. Komeza. Ngaho ugenda, reka ntegereze akazi kawe. Komeza ute umutwe. Ah, Sawa, nanjye. Se wowe urorohewe da? Ntaribi. Simbona nawe utorohewe. Nakubeshye, muri iyi minsi ntabwo umutima wanjye wateraga neza, kubera nyine kutakubona iruhande rwanjye. Sha, wateraga insigane, ariko ubu ngubu uri gutera neza 100 ku rindi. Vugisha ukuri. Ni ukuri kw'Imana. Numve. Koraho wumve, nta kibazo. Urumva utari gutera neza? Mbese uri gutera gutya? Ahubwo urimo uratera mu izina ryawe. Ntabwo byumvishije? Ongera ukoreho wumve. Ndanze, ntabwo mbyumvishe. Nyine ongera ukoreho wumve, nimba uzi ko ndi kukubeshya. Oya. Ese uzi ko nkubeshya? Ukagira nawe byumvishe. Mbese wumvishe atari ko bimeze? Ntabwo wabimenya, nagize ngo niko umutima wawe tuwutera. Hano hari ukuntu nkwitegereza nkumva navuga rya sengesho bavuga, urarizi? Wapi. Baravuga ati: "Ndakuramutsa mabukwe wawe Jagorose, umugisha de n'umukobwa wabyara hirwa." Ntabwo wari urizi se? Ntabwo narenze, niba njya mbona kuri TikTok bitoma kari danger. Sha. Ariko Mana yanjye, uzi ko neza neza wagira ngo ni rimwe njya mbona kuri TikTok, ariho njya numva iyo mitomo? Oya, ntabwo ari mwe wumva kuri TikTok. Rega nanjye ntabwo mbere nari meze gutya, ibi byose byajeho nangiye kukubonera. Yego. Sha, ntabwo ubizi kabisa. Ukuntu uri mwiza se. Vugisha ukuri. Sha, icyamu cyanjyana, icyamu nyuma cyangarura kabisa. Shabu n'imitoma ndabona ari danger. Ubu ngubu uzi weme twabana mu minsi mike naba ndi umusore. Vugisha ukuri. Ikiroso cyariyongereye, abantu bambona bakambaza amavuta nisiga ukuntu ameze. Uhita ubyibuha cyane. Gusa se ayi nka data. Okay, wakomeje no kumvugisha nyine, sinata kukubaza amakuru se umeze ute? Sha, ku kazi biragenda, ariko nyine hari ukuntu umuyobozi mukuru yambazaga ikintu nkikanga ndi kumusubiza izina ryawe. Yego. Akambaza se wabaye iki n'iki, ko nawe nsanzwe nkuzi gutya, bwatega muri iyi minsi nsigaye mfite umusheri. Sha, ni akaya ndirimbo ya Kitoko ngo si urukundo ni amadayimoni rero. Sha, nanjye ndabona bisa nabyo, ahubwo njye ashobora kuba ataye amadayimoni n'ibiteka. Uzaba. Ahubwo se wazaje kunsura? Waba wihuse. Yaba nihuse gute? Akanya usubize si inshuro ya kangahe tubonanye? Sha, Gusa urumva nanyigira nahita neza, uzi ko uri kunjya kuremananuka numva Iyo, do ubu se naje ngana gutya, aka gapiyasi kari kanyuze, iyo uri kujya kure nahita nanuka numva. Noneho nicare hano. Unyegere neza. Gutya aha. Oya, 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 oya. Bitera. Bitera iki? Yego. Nta kibazo, wisanzure, njye ntari nyine tu. Umva, ntabwo nahita ngusura nanone, nabanje vuba. Nta kibazo, ubwo nimba bikugoye, ariko ndumva nta kigoye ukunsura se hari ikibazo? Kuvuga kuri telefone se ntibihagije? Kuri phone se ubwo mba ndi kukureba, rega mba nshaka no kukureba akenshi, mba numva nanakuvugisha mufashe imisaya, mureba mu maso, nsekera, yizi ukuntu binyura umutima wanjye. Yego. Ese ibintu ntabwo byose byabaye iterambere, mujye mbona kuri telefone iyo telefone. umpamagaye? Tandukanya kuri telefoni no kubona umuntu akwicaye iruhande. Okay, ntacyo. Uranyemereye? Nzagusura. Ntiwumva se ahubwo narebe nyine, nanjye ndimo ndanyaruka nyine, ubwo reka ngende, narebe ubwo nyine uzampamagara unsure, sibyo se? Ntabwo uzahamagara ngo usure. Nta Ubwo kibazo. se umva ninjye waguhamagara cyangwa Kandi nawe uzampamagara? murakoze, sibyo? Yego. Sawa rero, kanyaruke, ndabona bari kumpamagara ku kazi. Kanyaruke, ubwo nyine tuzasubira, nzakuvugisha ku cyumweru, si ufite umwanya? Ufite umwanya, nta kibazo. Narebe isaha, kandi murakoze. Yego, nawe gashatse tu ngenda kose umuhungu aje nzamuhamagara, mba numva umutima wanjye nubwo mba nihagazeho, mba numva ari danger, kandi ngomba gushaka, ndetse gushaka nyine ni ngombwa kirageze. Ubwo nanjye reka ngende njye mu kazi k'abandi we batazanyirukana. Akazi kavatiri yandangiye kugira ngo umuntu andangire akazi, uzi ko ndakora igifundi, ankoresha akazi k'ikiyete, ariko kavatiri nimubona ya kavatiri twamunyereka ndagakoranya cyure kavatiri. Ahantu ngo ndi gukora ikiyede nsa neza, iri siganwa ry'amagare ukoze ikiyede usa nabi bakumerera nabi cyane mu isuku n'umutekano. Sima yariye. Sima ya bosi nanone yatanze. Bose sinamukira. Akavatiri kereka nintamubona. Ndangira akazi ntazi gukora, kandi ngo ni shyushyu z'abakobwa, ngo yabonye abasheri. Rero ukaba wari uri aho, ubona umeze neza. Nawe kubibona. Ufite akanyamuneza mu maso ahantu hose, ndabimo ndabibona. Oya se. Kandi bigaragarira buri muntu wese. Nubwo utamperutse. Ataye zaraje se, ninde muntu ukwitayeho ra? Wabonye? Nde muntu ukwitayeho? Witaweho? Ahubwo nawe urashoboye, ndetse unyitayeho. Kandi Niyitaho, bigaragara. niyitaho. Aya umuntu witaho asaba ameze gutyo, agaragara nkaho witaweho cyane. Akagira ibintu. Rero n'uwacara ku muhanda wese ahita abibona ko witaweho, hakomeze neza. Meze mbo. Shaka amakuru rero. Umuntu urakoreshwa, aragurishwa, siko gwanza umwuka. Ese ushaka amafaranga? Mva ndashyushye cyane. Inkuru ziragurishwa. Ndakwishyura ntacyo mbwira, we mbwira. Ishyura mbere. Se amafaranga ubu byibagiwe, wamwibwiye ko numva amatsiko yanyishe. Shaka amakuru. Umva rero, ubu ngubu muri iyi minsi meze bo. Cyane. Nakaba navanga umuntu ari update. Atanga. Kibo mfite chéri. Kagira inkuru rero. N'umunwa wo kuyiba ariko. Vuba vuba. Nanga induru yawe. Reka Kandi mba ukunda. nashyuhiranye, ni ukuri mva ndumva ndi gutogota, ahubwo siko nshaka kubyumva. Ikodo. Noneho wamunyereye nkahita nshyuha kurushaho. Uko ushaka kumujyana ntawe ubonye rero. Nawe nshaka Shaka kujyana telefone. nagumana za abagabo bawe, aho mbwira. Nzaba ki? Umugabo da. Icyuma. Yego. Mfite chéri. Si umuntu wagushituye, ni mugabo nyabakira. Ubu se wasuzumye usanga ndari imfubyi kuko njye ntaje tukakira urukundo mwana. Uburyo ugakira. nkuzi. Njyewe. Atari uko wari ukoze, undi uzi watogose. Reka ngo nahiye. Sha biragaragara. Ahiye Uwo mugabo wenyine. rero ni bwoko ki? Ngire ntya rero, nigendere mu nzira, ndimo nigendagendera, nigendagendera, nakumva nkubitanye n'umutipe, nako umuhungu. Arangije rero aba aravuga nti: "Rwose nagukunze, yego ni rwose." Ubu ngubu ndakora nkumva amazi yuzuye akanwa, kagira inkuru. Umuntu murahuye mu muhanda? Toka twarahuye turaganira. Ako ufite ikibazo no mu mutwe, ngo umuntu murahuye uwo munsi atangiye kuvuga ngo yagukunze. Yankunze nyine, none se wowe iyo mujya gukundira muhurira he? Ubwo se rwo rero ukunda nyabakera rwo mu muhanda? Wenda yansabye ubucuti, wenda bumwemerera. Muri Facebook se? Facebook. Kuri Twitter se? Eh, Instagram ntuzi ko naho se? basigaye bahahurira, ariko njye uwanjye ntabwo ari kuri Facebook, twarahuye. Wo mu muhanda? Muhanda nawe twarahuye, turagendana, cyangwa se turahura, turaganira, nuko turashimana, arankunda, mpita numva yize. Ubu urashidutse. Wamukwereka. Gahunda akaba ari iyihe rero? Se ntabwo ndi kubyumva. Ushaka kumenya gahunda yanjye? None se wowe nzi, wowe nzi kuki wahuye n'umuhungu arakubwira ngo aragukunda, nawe tumubwira ngo uramukunda uwo munsi? Oya. Mumaranye igihe Ushaka kuvuga kingana iki? amagambo, ndakubwiye ngo twarakundanye, hari ikindi ushaka Muranye kumenya? nk'igihe kingana iki se? Yarankunze, nyuma zaho yarangije ngira gute, ndamukunda, kandi nyine ubu ngubu noneho yewe kumukunda byadanje. Yego, ko wahiye kakubayeho. Agake kambayeho. Ubu ugiye gushakaza abagabo se? Gushinga Urugo. urugo, urumva? Yewe yewe. Ngiye gushinga urugo. Se Sinkuze. ni wowe nzi cyabampiratiye. None Umva, ntabwo se uza nkuze? ujya gushinga urugo. Minsi iteye numva umpamagara ngo umugabo ngo yankubise, ngo umugabo ngo ibiki, n'ingo z'ubu ngubu, kuko urashidutse ugiye gushaka urugo. Ntabwo se nkuze?